Yesu nashimwe cyane bakozi b'Imana mukurikiye Kwizera Yesu TV. Nge mubona imbere yanyu ni Evangelist Nshimiyimana Gedeon. Imana iduhana umugisha, nifuje ko twasangira ijambo ry'Imana ritubwira ko Imana itarobanura abantu ku butoni, ahubwo dukwiye kubaha Imana tugakora ibyo gukiranuka gusa, hanyuma tukaba mu migisha y'Imana. Imana itwambika imbaraga. Reka dusenge Imana hanyuma dusome ijambo ry'Imana, tuganire icyo ijambo ry'Imana ritubwira. Turagushimiye Mwami Yesu, tugushimiye umwanya mwiza uduhaye kumva ijambo ry'Imana. Nsengeye bene data bakurikiye Kwizera Yesu TV kugira ngo bagire umugisha ku Mana, kandi ijambo ryawe rigire imbaraga n'ububasha muri bo. Mu izina rya Yesu Kristo turinginze ngo imitima yacu irusheho kubana nawe kuruta uko twabana n'ibindi bintu byose. Ubwiza, umucyo ubonekera muri Kristo Yesu utubonekeho, ku bw'izina rya Kristo Yesu Umwami wacu urakoze. Amen. Dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, ibice byaho 10. Turasoma umurongo waho wa 34 na 35, hanyuma turebe iki ijambo ry'Imana rivuga. Haranditse ngo Petro aterura amagambo ati, ni ukuri menye yuko Imana itarobanura ku butoni, ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka iramwemera. Imana ishimwe cyane. Nshuti yanjye, mwene data ukurikiye iyi televiziyo, ndagira nkubwire amagambo akomeye, nkubwire ko Imana itarobanura abantu ku butoni. Iki gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa cyanditswe kigaragaza imirimo intumwa zakoreshejwe hanyuma yo guhabwa umwuka wera. Hanyuma aya magambo yavuzwe na Cornelio, ayavuga mu gicyari gikomeye. Cornelio yari umusirikare watwaraga abasirikare 100, hanyuma aza kumenya amakuru y'uburyo abantu bajya babana n'Imana bitwaga intumwa, baratotezwa ariko bagoma kwizera Yesu, babana n'Imana, barayigundira, babana nayo. Hanyuma agerageza kwigana ibintu nka bibiri ngiye kukubwira ukwiye kwitondera mu buzima bwawe. Yigana ibyo bintu, yigana icya mbere ngo amenya ko ngo bajyaga basangira ibyabo, ngo bityo ntihagire umukene ubabamo. Hanyuma agira ubuntu bwinshi. Ijambo rya kabiri, aba mu buzima bwo kumenya ngo ubuzima babayemo bwagiye bafasha kubaho neza mu bihe byabo bitari byoroshye, bwari ubuzima bwo gusenga. Reka nkubwire ngo uyu munsi ibi bihe bikomereye abantu, ibi bihe bigoye abantu, kuko ibi bihe uko bikomera ntabwo abantu bashaka gusenga. Ariko iyo umuntu ashatse gusenga aba ashaka Imana. Iyo ushatse Imana, Imana urayibona, Imana ikakugirira imbabazi, ikakugirira neza. Rero narigize nkubwire ngo uyu munsi nawe ushaka uburyo wahendahenda Imana. Cornelio rero nihuse ategura amasengesho ngo arasenga, asenga iminsi ine. Hano ngo ari masoza amasengesho yasenze ari imbere y'Imana. Cornelio ngo marayika w'Imana ngo aramusura, ngo aramubwira ngo umva ibintu bibiri. Aramubwira ngo gusenga kwawe kumviswe. Icya kabiri, Imana yamubwira ngo kandi n'ubuntu bwawe wagize bwazamutse bugera mu ijuru. Reka mbabwire ikintu gikomeye. Iyo tugira ubuntu, iyo abantu bagirira ubuntu abandi, rimwe na rimwe hanigiye mu buramerisi z'abantu mugiriye neza, umuntu ukamugira neza ntanagire merisi, ibyo bibaho cyane. Yewe ukagirira umuntu neza ukakwitura inabi, ibyo bibaho cyane. Ariko reka nkubwiye, ujye unezezwa n'ikintu kimwe cy'uko ubuntu bwawe buzamuka bukagera ku Mana. Icyo kirakomeye kuruta ibindi bintu byose, kugira ubuntu bwazamuka bukagera ku Mana. Kugira ibikorwa byiza nubwo abantu mu maso yabo batabiha agaciro, ariko ku Mana bikazamuka bikahagera. Reka nkubwire ngo n'umugisha ni ibintu bidasanzwe. Gukiranuka cyangwa no gusenga bizamuka bikagera ku Mana. Ibyo nibyo bikenewe muri iyi minsi kujya bikubashishe. Umva ikintu rero cyabaye. Imana yamubwira ngo rero warakoze ibyo byangezeho byaranejeje, ariko icyampa ngo nawe Imana ikubwire ngo ubuntu wagize bwagize ku Mana. Reka maze ntararengaho mbabwire akantu gatoya. Hari ikintu gituma ubuntu abantu bagira butajya bugera ku Mana. Hari ikintu gituma abantu bakora imirimo myiza cyangwa ibikorwa byiza ntibigere ku Mana. Icya mbere ni uko abantu bakora ibintu byiza bagira ngo bemerwe n'abantu. Ariko niba ukora ikintu udashaka kwemerwa n'abantu, aho gushaka kwemerwa n'Imana, ni ukuri komerezaho, Imana izaguha umugisha. Birababaje, biteye agahinda ibyo none abantu bari gukora. Bari kubikorera kugira ngo amaso y'abantu bareba bemere, bari kubikorera kugira ngo abantu babarebe nk'abantu b'ibitangaza badasanzwe, bari kubikora kugira ngo abantu
amazina yabo bayubakamenyekane bari kubikora naranatangaye cyane ariho nibintu bibi bibabaje ariko Yesu ajya tugira neza ugasanga abantu bitwa abakozi b'Imana cyangwa bitwa abanyempuhe bakagirira abantu impuhe umuntu agafata umwana akamurihira ishuri akamugira umusambanyi we akajya musambanya kana murihira ishuri iyo neza ntabwo igigera ku Mana reka nkubwize ukuri ukagirira umuntu neza ariko ugahinduka ukagiye urugubwira abantu ati runaka karagashati yambaye ninge wakamuguriye reka nkubwize ukuri iyo neza ntigigera ku Mana ariko Imana ikeneye ibintu ukora haleluya Imana ishimwe buriya Tabita ineza yageze ku Mana kubera ko Tabita ineza yagiraga ntabwo yajyaga ajya kuyamamaza ntabwo yajyaga ajya kubwira abantu ngo runaka namugire ntiyanabikoreshwaga nuko atunze byinshi bya mirenge nane yabibutse ikintu kimwe umutima w'ineza ntabwo uturuka ku bwinshi bw'iby'umuntu atunze umutima utanga ntuva ku bwinshi bw'iby'umuntu atunze ahubwo uva ku bwinshi bw'imbabazi n'urukundo rw'Imana yamushyizemo Imana itugire neza reka namabwire iki kintu Bibiri tubwira ngo iratubwira ngo aramubwira ngo ubuntu bwawe bwazamutse bugera ku Mana no gusenga kwawe byazamutse bigera ku Mana iramubwira ngo noneho rero hita noneho ukora ikintu gikomeye tumira utumire Petero ngo agusobanurire ibindi hari ibindi agomba gusobanukirwa Imana ishimwe Petero ngo aho yarari nawe ngo hari habaye amasaha ya ranch ngo agira gutya arasinzira ngo udutotsi turamutwara ngo abagize ishuri ngo abone umwenda ngo umanutse uvuye mu ijuru ngo umwenda gumaze kumanuka ngo uzame inyamaswa ziribwa n'izitaribwa ngo uwamwerekaga aramubwira ngo ngaho nurye bagurye arangira avuga ngo kirazira izi nyamaswa zitaribwa twe bwoko bwacu ntabwo tuzirya ariko Imana ishimwe ngo ahita neza inzozi zirangiye ngo yumva abantu harakomanga ku rugirwe bamubyutsa bagira ngo aze agende ngo ahita asobanukirwa ko Imana avuganye nawe ko hatakiriho kuzira Imana ishimwe ahubwo ko habonetse ko abanyamahanga batakira abantu bo kujugunywa batakira abantu bo ko bakwiye kubazira ahubwo Imana yabaziruye amenya ko aricyo ryahishurwa ryari mubwiye reka nkubwire ngo uyu munsi iyo dusoma inkuru za Cornelio tuzisoma nk'abitambukira nk'abatumva icyo zazishatse kuvuga ariko reka nkubwire ngo izi nkuru ze zishatse kuvuga ikintu gikomeye zashatse kuvuga ko iyo umuntu yashatse Imana iyo umuntu yegereye Imana ibya kera bishize ibyo kumubara mu biseko Pawulo yageze abivuga neza arava twebwe ntitukibarwa mu bisekuru bya kera Imana ishimwe amaze kuvuga amagambo akomeye arava ngo uyu muntu yamaze kwizera Yesu ibya kera babishize reka mwari muzi ikintu gikomeye iyo twizeye Yesu identite zacu zirahinduka tukitwa abana b'Imana Imana ishimwe ibya kera biba bishize turashimira Yesu kuko ibya kera bijya bishira tukagira identite nshya Imana ishimwe duhabwa n'umwuka bibira rero ni ikintu rero tubwiye nshaka kubabwira abakozi b'Imana bakunzi b'ijambo ry'Imana niki rero nshaka kubabwira Bibiliya yatubwiye ngo uyu mugabo ngo araza ngo ahageze ngo asanga Cornelio yahamagaye abantu benshi ngo baze kwakira umukozi w'Imana bumve icyo Imana ishaka kubaganiriza ngo bahikubite ngo asanga ngo wa mugabo ngo Cornelio ahita apfukama imbere ye ngo aramubwira ngo aguruka nanjye ndi umuntu nkawe ngo aramwicaza ngo aramubwira tumva rero nkubwira amakuru aramubwira ngo ndyamye ndi musenga Imana yansuye imbwira amagambo akomeye irambwira ngo ubuntu bwanjye bwumviswe Imana ishimwe no gusenga kwanjye byageze mu ijuru Imana yamwe ngo ngutumire none rero ugize neza ubwuje ngaho tubwire rero icyo wagombye kutubwira ngo yuzure umwuka ngo aravuga ngo noneho Imana ishimwe aravuga ngo menye neza ko noneho nanjye nditegereje menye neza ko Imana yo mwijuru itagira obanura abantu ku butoni Imana ishimwe reka iki kintu nanakibasubize hari abantu benshi byabyibaza Imana ntabwira obanura abantu ku butoni ibyo wanabikubaho bikubaho kubera impamvu eshatu ndibuze kuvuga mu iri jambo ntabwo ari uko Imana yakora obanuye ku butoni ngo ubabazwe ahubwo Imana reka mvuge ibintu bibiri irya mbere hari ibintu ducamo Imana igira ngo itwimure ku rwego twaruriho ituzamure ku rundi icya kabiri hari ibintu ducamo ari ibyo twikururiye kubera uburyo tutabane neza Imana icya gatatu hari ibintu tujya ducamo kugira ngo twebwe ubwacu duhindukira abandi amasomo nkuko Yobu yabiciyemo kugira ngo uyu munsi nejo bundi abazajya babikurikira bajye bamenya ko Imana ishobora gukiza umuntu wayo Imana ishimwe ibyo bintu ari gucamo ntibikagutere kwibaza ngo njyewe kuki naciye muri ibi runaka gaca muri biriya Imana ntirobanura ku butoni hari impamvu z'Imana zikwicaje muri icyo gikombe urimo hari impamvu z'Imana ziri kugucisha aho hantu uri guca hari impamvu z'Imana hari uburyo Imana yabibonye kandi yabonye rwo wabishobora komereza aho ahubwo ureke kwiteranya n'Imana wizera Imana icyo yagambiriye no kugikora izagikora Imana iguha umugisha mwene data rero ndashaka kubabwira ijambo rikomeye
aravuga ngo ahubwo ntabwo Imana irobanura ku butoni, ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka Imana iramwemera. Ndashaka gufungira kuri iryo jambo rivuga ngo umuntu ubaha Imana agakora ibyo gukiranuka. Ese mwene data, urabizi ko umuntu ashobora kubaha Imana adakora ibyo gukiranuka? Kubaha rero ni iki? Reka mbisobanure nihuse. Kubaha ni iki? Kubaha ni ijambo ryumvikana mu ijambo rimwe rivuga ngo ni ugukora ibyo utegetswe cyangwa ibyo usabwa. Nibyo byitwa kubaha. Iyo usabwa ikintu ukagikora ubunyubashye. Ninkubwira ngo mwene data yenda tuvuge ninkubwira ngo uyu mwanya dufatane ibihe byo gusenga. Ukabyemera uranyubashye rwose. Mwuka w'Imana nagusura akagubwira ngo mwene data reka kwitwara gutya na gutya itware gutya. Uramwubashye. Rero ndashaka kubabwira ngo iki kintu kitwa kubaha Imana ni mucyongereho no gukiranuka. Kuko Bibiliya yavuga ngo uyubahaga kuri byo gukiranuka. Gukiranuka rero ni iki nabyo? Ni ugukiranukanisha. Gukiranuka ni inshinga iko inkomoka inshinga ikomoka ku nshinga yitwa gukirana. Ni ukuvuga ngo umuntu akiranuka ryari, hari ibyo yakiranye nabyo akabinesha. Icyo nicyo gituma umuntu bavuga ngo runaka yakiranutse, yiswe umukiranutse, wakiranutse kubw'ibyo wakiranaga nabyo wanesheje. Rero reka mabwire ngo iyi ni intambara, turi ku rugamba. Mwibuke ko ijambo ry'Imana tubwira ngo kera tubwira ngo uhereye mu gihe cya Yohana Umubatiza ubwami bw'Imana buratwaranirwa, kandi intwara nizo zibujyamo nyine zibugishijemo imbaraga. Ntuze kwibwira ngo ni ibintu uzasinzira ngo urote wikangure wageze mu ijuru. Oya, ntabwo ari ibintu uzaza ngo udamarare urambye n'ibindi. Oya, ahubwo uri ku rugamba, urasabwa gukiranuka. Biravuze ngo kirana neza kandi ukiranuka uko bitegetswe. Mwibuka ko Pawulo yavuze amagambo akomeye, aravuga ngo mu marushanwa hiruka nka benshi ariko hagahembwa uwasiganwa uburyo bukwiriye. Imana ishimwe. Ntabwo nubwo mwese mwirukanse ariko ntabwo mwasiganwa uburyo bukwiriye. Harakwiye urugendo rya mwijuru ruradusaba gusiganwa uburyo bukwiriye. Imana ishimwe. Rero ndashaka kukubwira amakuru meza. Ndashaka kukubwira ngo uwubaha Imana agakora ibyo gukiranuka. Ntibirebe ngo ari muri Afrika, ntibirebe ngo ari muri Aziya, ntibirebe ngo ari Europe, ntibirebe ngo aherereye Amerika. No, ahubwo si ikibazo cy'ahuri, si ikibazo cy'uko ahuri hakiri mu giturage. Oya, si ikibazo cy'uko ahuri hari mu mujyi cyane. Oya, si ikibazo cy'amashuri, si ikibazo cy'ikindi. Ahubwo ni ikibazo kimwe gusa cyo kubaha Imana agakora ibyo gukiranuka. Bibiliya ivuze ngo iki rero? Iravuze ngo niwe muntu Imana yemera. Ntabwo rero Imana ikunda abantu baba mu buzima busa naho ari ubuzima bwo kugira ngo bishushanye ku bantu, ahubwo Imana ikunda abantu baba mu buzima bwo gukirana. Kandi naratangaye, ibintu bidukiranye bidukiranyiriza abantu batareba. Icyakora imbuto zo kunesha kwacu ziza ku karubanda aho abantu bareba. Imana ishimwe. Reka ngisobanure iki? Ibintu tujya dukirana nabyo, ibintu uri mukirana nabyo, uri gukiranira nabyo ahantu abantu batari kukubona, ntabwo abantu babibona. Ariko uhumure, haleluya, umunsi wabinesheje uzaza ahantu abantu bakureba. Imana ishimwe. Nagira ngo tugire ke ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Yosuwa, turebe na Yosuwa kugira ngo iri jambo yenda risobanuze irindi muryumve. Ibice byaho bitanu bya Yosuwa, umurongo wa 13 turagera ku murongo wa 15, haranditse ngo nuko Yosuwa yegereye i Yeriko yubura amaso abona umuntu uhahagaze amwerekeye afite inkota mu ntoki. Yosuwa aramwegera aramubaza ati, mbese uri uwo mu bacu cyangwa uri uwo mu babisha bacu? Aramusubiza ati, oya, ahubwo nje nonaha kubera ingabo z'Uwiteka umugaba. Yosuwa yikubita hasi yubamye aramuramya aramubaza ati, mutware, njyewe umugaragu wawe ntegetse iki? Nuko umugabo w'ingabo z'Uwiteka abwira Yosuwa ati, kweturi inkweto mu birenge byawe kuko aho uhagaze aha arahera. Yosuwa abigenza atyo. Imana ishimwe. Ndashaka kukubwira ngo uru rugamba uryo rurwanwa. Twibukiranye neza, Yosuwa yimitswe cyangwa yayoboye Abisirayeli asimbuye Musa cyangwa Mose, amusimbura mu gihe cyari gikomeye, amusimbura mu gihe yarahawe kondisiyo zo gutwara ubwoko bwa Isirayeli. Agira ubwoba aribaza ngo isaba abantu Mana bazanyumvira, isaba abantu nzajya mbabwira nanjye bantega amatwi. Imana iramubwira mu gice cya mbere, imuha amasezerano, iramubwira ngo umva ikintu ngukoreye, ngushyizeho icyubahiro. Haleluya. Reka mbabwire ngo ibintu Imana igibidukorera. Iramubwira ngo ijambo rya kabiri, uko bumviraga Mose niko nayo bazajya bakumvira. Ijambo rya gatatu, iramubwira ngo kandi nanjye nzajya ngendana nawe, nkunane nawe. Aya masezerano yakire, nawe uzaba mu buzima bwiza. Irya mbere, akira icyo Imana igureke kukica. Reka mbabwize ukuri, Imana yaduhaye icyubahiro twakira muri Kristo Yesu. Ariko iyo twinjiye mu yindi mirimo y'igisuzuguriro,
umuriro, itwambura cya cyubahiro. Ntuzibaze ngo kera ko abantu banyubahaga byagenze gute. Hari imirimo y'igisuzuguro wiyambitse yakwimye icyubahiro, ariko garuka ku isoko y'icyubahiro. Haleluya, garuka ku isoko y'icyubahiro, wongere wambare cyo Kristo tumuronkeramo. Kuko iyo turi muri Kristo Yesu twambara icyubahiro, ibyakera biba bishize. Ariko iki cyubahiro iyo umuntu ashatse kukiyambura nabyo, ntabwo kuba muri Kristo Yesu ari ukuguhinjizamo ngo ube mu byitegeko. Oya, uba muri Kristo Yesu wakumva wowe ubwawe utabishoboye, kuko Imana iri mu muntu avuze ngo tumugire umutware batware isi. Uri umuntu w'umutware rero, ukwiye kuba muri Kristo Yesu ugafata ubutware wahawe. Iki cyubahiro wacyambaye umunsi witandukanyaga n'imirimo y'igisuzuguriro, wari wemeye burya kwambara icyubahiro cya Kristo Yesu. Uri umunyacyubahiro, ni mu cyubaha Imana, kandi niba waranagitaye ongera ubwire Imana ngo Mana nkugarutse imbere, ndagusabye ngo mbabarire, ndashaka kwambara icyubahiro cyanjye nahoranye kuva kera. Imana ishimwe. Ukwiye icyubahiro. Ijambo rya kabiri rero, uko Imana yibana n'abakera ikabahereza kunesha iyi si y'amakuba, ni iyi si y'ibyago, iyi si y'ibyorezo n'ingorane n'inzitane z'uburyo butari bumwe. Imana n'ubu ni kwikibana n'abantu b'Imana. Haleluya. Nawe Imana yo mu ijuru ni uko nawe uzagibana nawe. Humura, gukomera. Irya gatatu, humura, Yesu azajya agendana nawe kandi murwanane kandi muneshe. Imana ishimwe. Nikene ijambo ry'Imana tubwira, amare kumubwira ayo magambo, Yesu ngo arahindukira afata decision nziza, aravuga ati noneho rero kubwiye mpamvu reka mbwira abisiraheli nanjye ngerageze ndebe. Arababwira ngo no, ejo mwiyeze mwese, iri joro umunsi w'ejo tuzambuka Yorodani. Imana ishimwe. Abigerageza kuko Imana yari imaze kumwemera kugigendana nawe. Cyo ni kimwe. Icya kabiri, abigerageza kubera kwizera yari amaze kuhitagira. Reka mabwire ngo ibiri bintu Imana itubwira, hari abantu bamwe na bamwe mara kuvugana n'Imana bakagenda bakaryama bagasinzira, bakibwira ko ibintu by'Imana bikwiye gusohora wabigizemo nawe uruhare. Hari icyo usabwa gukora kugira ngo nawe ibintu Imana ivugana nawe bisohore. Rero reka nkubwire ngo utaratera intambwe kujya wumva icyo Imana ivuze ngo nawe urebe icyo ukora, uracyari kure y'Imana yakubwiye. Ariko byegere, ubyegerezwe n'uko wizeye ibyo Imana ivugana nawe ubishyira mu bikorwa. Umva rero iki ijambo ry'Imana rimbwira ngo yarabyutse arababwira ngo noneho umunsi w'ejo namwe muziyeze mwitegure, ejo tuzambuka Yorodani. Ndashaka kubabwira amakuru rero, ntabwo yabikoreshejwe n'ikindi, nuko yaramaze kumenya ko uko Imana yabanye na Mose ariko igiye kugibana nawe. Mose yabanye nawe yambutsa Abisirayeli inyanja itukura, aravuga ngo ntabwo Yorodani nubwo imaze igihe dusuzugura. Imana ishimwe. Nubwo imaze igihe turi imbere, ntabwo tuzabura kuyambuka. Reka nawe nkubwire amakuru. Hari ukuntu Imana yakwemere kuzagendana nawe. Ufite ibihamya, usoma mu ijambo ry'Imana, ufite ibihamya by'abantu batanze ubuhamya, urabyiyumvira. Ariko nawe hanurira ibibazo byawe, ubibwire ngo wa Yorodani we umaze igihe imbere, ndashaka kukwambuka mu izina rya Yesu. Ndashaka kugiraho ubushobozi nkakwambuka. Yaravuze ngo izajya ingenda imbere, hataringaniye haringanize. Ariko uyu munsi imisozi turi imbere iduteye ubwoba, kandi Bibiliya yaratubwiye ngo ijya yubikana imisozi ye iburakari kandi kayimuri tabimenye. Nawe tegeka uyu munsi wizera Imana, ariko niba ucyumva ugifite ubutware bwo gukiranuka, nibwo ushobora gutegeka. Imana ishimwe. Niki ijambo ry'Imana rero rivuga, mwene data nshuti yanjye, riratubwira ngo uyu mukozi w'Imana akora ikintu gikomeye, ngo arababwira ngo bambuke. Barambuka ngo bamare kwambuka, arababwira ati ariko hari ikindi kintu nshaka kubabwira. Abagabo muri mwe nibasubiremo, mutore amabuye muzashyira mu miryango yanyu, muyatore muri Yorodani, ngo abana banyu bajye bababaza. Nibababaza ngo aya mabuye nayiki, ngo muhereho mubabwire iby'Imana. Uyu munsi ababyeyi benshi bamaze igihe bambaza, kambaza ngo ko dukiranuka, njyewe n'umugabo wanjye, njyewe n'umugore wanjye, ko dukizwa, abana bakatunanira. Nkababaza ngo se hari amabuye mwajyanye mu ngo zanyu, mukwiye kugira ibintu mukoramo mu ngo zanyu byo gukiranuka, bituma abana banyu babaza ngo kubera iki. Mugahera mukababwira ngo njyewe na so, njyewe na nyoko. Impamvu mubona ibi ni uko twigeze tubona Imana, mukabonaho mubahera. None mwebwe abana banyu mumva ngo murakijijwe hanze, mu rugo rwanyu nta bimenyetso bihari, nta kintu cyatuma umwana wanyu ababaza ngo kubera iki. Ariko mukwiye kubaka ibintu, mukwiye kubaka uburyo butuma abana banyu bamenya ko muri abakozi b'Imana. Reka nkomeze. Ageraho ngo agenda akuraho yeza abagabo, arabakeba. Mu gice cya gatanu aha dusomye, arabakeba ngo Imana ababwira ngo iramubwira ngo kubw'icyo kintu ukoze, noneho guhera uyu munsi mbakuyeho igisuzuguriro. Imana ishimwe. Aha rero intambara ngo irimbanije, nibwo yagiye kubona ngo abona ngo
ngo marayika w'Imana ngo amubona hakurya iyeriko ngo abanza kugira ngo nujeje kubarwanya ngo arabubaza tese wowe aramwegera ngo aramaze tese wowe uruwo mubabisha bacu cyangwa uruwo mubacu aramubwira ngo umva oya nje nona Imana ishimwe warubizi ko iyi ntambara iyiri kuba hari marayika Imana itayohereza rimwe na rimwe rero harije tutamumenya tugatangira kuvuga ngo yango ngiye sinzarurwana ngo ngiye sinabishobora mana bikure ereka nkubwire hari marayika Imana ikohereza mu rugamba ariko kandi uva makuru ajyaza akaza umwanya aho rwari rukomeye akaba ariho azira umva ijambo ry'Imana riravuze ngo oya nje nonaha nje kubera umugabo ingabo z'Uwiteka reka nkubwire ngo hari marayika waje mu kibazo cyawe nawe emera kumwakira ahubwo umva uryo rero tumwakira araba aravuga ngo none nsabwa gukora iki Imana ishimwe kwize ijambo rivuga mu mahanga yose uyubaha kuri byo ukiranuka aramwemera aramubwira ngo none ubwo uje kutubera umugaba ngeweho nkuwaruzi yoboye ngenda kora iki nawe bwira Yesu umubaze ngo muri runo rugamba ari kurwana kuje kundwanira ngenda kora iki umva rero igisubiza cy'icyo uri gukore aravuga ngo umva kwetu uri nkweto kuko aho hagaze harahera reka nkubwire ngo ubuzima bw'umukristo Imana irwanirira ni umuntu uhora mu buzima bwo kwiyeza ni umuntu uhora mu buzima bwo gutandukana n'icyaha reka nkubwire ngo umuntu Imana irwanirira ntabwo ari umuntu uzi gutondeka amagambo ntabwo ari umuntu uzi gusenga gusa ntabwo ari umuntu uzi gukora ibintu runaka gusa ni umuntu uzi no kwiyeza ni umuntu uzi no kuba mu buzima bwo gutandukana n'ibyaha ni umuntu uzi kumenya ngo kugendana n'Imana binsaba kwera agashaka umutima we kwera Imana itugirire neza mwene data nshuti yanjye nangiza nkubwire ngo ibyo uri gucamo none Imana abonye rero wabishobora Imana arakurebye irakwitegereza ntabwo Imana ari uko hari abo yatonesheje ngo abandi ibagirire nabi n'ukuri Imana ntirobanura ku butoni ahago mu mahanga yose uyuba hagakora ibyo gukiranuka Imana iramwemera tujye gusenga n'Imana ariko wowe mu rugamba uri kurwana na Yesu mu rugamba uri kurwana uhagaze gute ese urugamba uri kurwana uru rugamba ducamo reka mabwire nuko ruratwanduza buri munsi urarukwanduza iyo ugeze hano kibaza ngiye Imana byagenze gutamaganya dashira kwiheba gucira abantu imanza kugira abanzi benshi ibintu nk'ibyo ugashiduka byakuguyeho ariko reka nkubwire ngo abwa gora twera nicyo kugira ngo ubuturwandira turwanirire reka nkubwire ngo nibutera muri no rugamba bwira Imana gwe Imana ongera unyeze nsubize ku rufatiro mbane nawe neza reka dusenge Imana hanyuma Imana tugire neza turagushimiye mwami Yesu tugushimiye ijambo ryawe ryiza tugushimiye kutatora utarwana abantu ku butoni yuza kurana abantu ku butoni mwene data wumvira ijambo ntiyarakwiriye uyu mwanya nuko ari mu bantu batabarwa n'Imana nanjye ubwanjye uri gahura ntabwo nari nkwiriye ariko ushimirwa tarubana abantu ku butoni ahubwo mu mahanga yose ukubaga ku byo ukirano kumwemera ndagushimiye ko twemewe haleluya tukemerwa muri Kristo Yesu rero twambika imbaraga ngo icyo twafatiwe rimwe gusa gikomeze kurindwa Imana ishimwe utwambika imbaraga zo gukomeza gukiranuka iyi ntambara nziza iyi ntambara Kristo ajya tubera imbaraga niyo tukwingingiye kugira ngo mwami Imana yacu uwumva ijambo ryawe wese arwana intambara nziza ibyo ari gucamo ntibimubere impamvu zo kuva ku mana ibyo abona ntibimuhere impamvu zo kuva ku mana ahagwe mubere inkomezi zo kubana n'Imana neza tugushimiye amahoro yawe n'urukundo tugushimiye kutubereye mu ruhande mu izina rya Yesu Kristo mwami Imana yacu kandi nsengeye umuntu wese wumvira ijambo warunaniwe warubuze ko agira kugira ngo mwami agire imbaraga kuye kuri wowe kandi kubwa izina ryawe Kristo tuzumva amashimwe y'abantu witeka yarwaniriye akabakiza urugamba akabiyereka kubwa izina rya Yesu Kristo rakoze amen yari mwene so evangelist nshimi Imana Jedeo hari icyo ushaka kunsobanuza cyangwa hari ibintu ushaka kumenya mfite na channel yanjye yitwa Ibyiringiro Bizima TV hariho nimirangi ya telefone ariko ntibyambuza kubibabwira n'ubu ni guteranya 250 7 8 8 90 82